ni mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama nibwo Musengimana Olive wabanaga n'umugabo witwa Donat byaje kurangira ngo Donat atwikinzu babagamo ngo uko bigiye kuba bisobanurwa na Olive ejo navuye mu rugo mvuye mu rugo nsanga yagurishije amakara yo guteka ubwo ari ibintu narinzanye twahoreye mu cyumba turabitwara ngeze hano nibwo nagishize isakosi hashije abantwaye n'ibihumbi birindwi nazunguzaga ndamubaza nti se kuntwariye amafaranga bimeze bite arangije arambwira ngo ngo nayajyanye kandi ayajyanye ubwo nibwo nahise niyambaza nyir'inzu ndamubwira ati umugabo ntwariye amafaranga kandi amaze ibyumweru bibiri anywa inzoga nta kintu na kimwe atanga mu rugo dufitanye abana babiri ubwo nanjye washatse kunwikira mu nzu ninjiye mu nzu ngiye gufata ikabutura y'umwana mbona ari gufata umukandara ngira ngo agiye kunkubita mpita nsohoka ahise akingiramo imbere arangije sinzi ukuntu narabeye mu kirahure mbona imyenda yose ari kugenda ayikura muri mara ayishyira ku buriri ashize akanya mbona afasa ikibiriti ararashe yifuzo cyanjye si uko nsizeruwera ukuntu umwana nta mwenda n'umwe afite wo kwambara n'inkweto byose yabitwitse ndasaba ko yabihanirwa gusa ntakineneze nkora iki bamwe mu bagabo batuye muri aka gace nabo bakomeza bagaragaza ko ibyakozwe na Donat bitakagombye kuba byakorwa uyu mugabo ngo yari apfusiganye ibibazo n'umudamu we ibibazo by'umudamu we ntabwo twe tubizi ntabwo twari tubizi twebwe baturanye tugiye kubona tubona umuriro uratse mu nzu hari nko mu masaha mbiri za mu gitondo gutyo turi muri ruratse kumva umugabo yahise afata niba ari buji niba ari ikibiriti niba ari ikizimiriro cyanye inzu yose tubona iratse tuza gutabara turazimyazimya madamu yaza kuhaba aba yahiriye muri matera ariko madamu uri kuyabyutse kare yaza kuhaba aba yahiriye muri matora n'abana niyo uza gusanga umwana ahiriye mu nzu cyangwa n'iki si byari kuba ari ikibazo gikomeye icyo dusaba nk'abaturage muri rusange ni ukudukiza uyu mugabo bakamukatira ari kwishyuza gutwika umwana we ari kwishyuza gutwika umugore we ari kwishyuza gutwika inzu y'abandi atari niye n'imyenda na za matera n'ibiki niyo mpamvu twamufashe turashaka kumugeza mu buyobozi njyewe mukatira imyaka veni ibyo yakoze ni agahomamunwa ahubwo ntabwo narinzi ko nk'umuntu utekereza ari muzima yakora igikorwa kimeze nk'icyo ngicyo kandi hari ubuyobozi nimba ari ikosa ryatumye akora icyo cyaha yagombye kuba yanabyishije inama abaturanyi cyangwa abayobozi mu by'ukuri koko uyu muntu mwagombye kumubaza impamvu yabimuteye anasabe n'imbabazi wenda hari igihe satana atera kwinshi ni mu gihe mutwara sibo ari nawe baberaga mu nzu ye avuga ko inzu ye yatwitswe Donat yakagombye kuba yayiriha ndetse akanagaruka no ku bijyanye n'imyitwarire ye ngo amazina yanjye banyita Muvunyi Emmanuel iyi sibo nkaba ndi mutwara sibo wayo akaba ari sibo bita gukunda igihugu ati nta kintu amfasha ku bijyanye n'ibijyanye n'urugo ati ntanzanyishyurira ati nta n'ubwo anahaha ati none rero nasubira mu buzima yari arimo namvire mu buzima njye nikomereza ubuzima narindimo noneho nganiza umugabo ndamubwira se ikibazo umugore arimo kuvuga koko niko kimeze ati njye amafaranga ye ntayo ntwaye ariko ubwo umugore arimo kuvuga ko igishoro cy'ibihumbi birindwi yari afite yagombaga kujyana kuranguza kuko azunguza agataro agitwaye ari nayo ntandaro nyine yatumye amwirukana noneho umugabo aravuga ngo namuhe isarubeti ye ngo yiyambarire yigendere umugore azinga imyenda yose arayimuha ati sinshaka kuzangarukira mu buzima agenda umugabo aravuga ati njye sinajyana imyenda kuri aya manywa ubu byari bimaze kuba nka saa kumi z'amanywa z'ejo hashize afata imyenda afata icyo gisarubeti arambara ntabwo twari tumaze kuganira ndamuganirira ugenda ujye gucumbika hanyuma uzaze utware imyenda yawe nta kibazo ntabwo umugore azayikwima icyatangaje rero ni uko umugabo yagarutse saa sita n'igice z'ijoro amaze kugaruka abaraje arakomanze umugore yanga kumukingurira yanze kumukingurira mba ndabyutse maze kubyuka ndamubaza se bimeze gute wa mugabo we ko ndeba uri hano kandi wavuye hano uvuga ko ugiye utandukanye n'umugore wawe ugarutse mu buhe buzima
arambwa ati ngi hano ni wanje ati ngarutse wanje nibwo nagiye kumva numva umugore arambiye ngo agiye kunyura hejuru y'inzu mba ndabyutse inyoni za zirimo zivuga saa 11 top maze kubyubuka nkubita n'umugabo aragaruka ahita yongera agangika uko yaragangitse ndamwe wa mugabo ko nubundi bukiye ko barufite gahunda yo kujya mu kazi wagiye mu kazi ukajya gushaka amafaranga arambwira ngo namuhengwe isarubeti ngo muhengwe iko ipanare y'umukara ngo nikote ngo yigende umugabo mba ndamubwiye ntacyo buretse buke nubundi nimba kazi wanakihoreye buretse buke afungure habona bumaze kujya saa 12 nibwo nabwiye umugonda ndiye wamubwiye nakingure umugore ndamubwiye akingura umuhiyo pantaro arimo gushaka y'umukara nikote yigendeye nk'uko arimo kubivuga akimara gukingura umugabo n'amashagaga menshi yahise yinjira mu nzu ubwo agiye mu nzu bimaze kugera nka saa moya n'igice gutyo tugiye kumva twumva umugore arahuruje ngo inzu ngo arayitwitse kuko dusohotse dusanga inzu irimo kwaka hanyuma mu gusohoka mu nzu rero kugira ngo umve ko ari umugambi yari afite we yamaze gushumika inzu ahita asohokana iki cyuma iki aragenda ataryama munsi y'iriyavu kugeza ubwo twakubukaga muri aka gace Donat yari ari gukorerwa raporo n'inzego z'ibanze kugira agashobore kuba yatabwa muri yombi n'inzego z'umutekano Remi Ngabo nziza BTN TV mu murenge wa Kigarama Na abaturage mu Murenge wa Kanama mu Karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe n'imyitwarire mibi yamwe mu babyeyi biyandarika basinda mu ruhame ibishimangirwa n'abaturage twasanze muri senti ya Mahoko ahari abaturage bamaze gusinda ndetse harimo n'abakuze bamwe muri bo bakavuga ko ngo bariguwe na mu bakwe yahemye yahenye mu bakwe birenze igipimo birenze n'urugero kubera ko umuntu w'umusaza ukuze ntabwo yakagombye kuza kwiyandarika mu bana batuye bangana guca kandi igikurikiye hari n'ahantu ku muhanda ntabwo byakagombye kuba rwose nyine kuryama mu muhanda abitewe n'imisemburo y'ibyo yamweye ako nkatwe nk'urubyiruko twamufashe kuko tubona nyine adusebya nyine aya aba bari kubivuga nabo barasinda gucunge neza nabo kabafashe naho ntabwo wamuseka yaba umusizi mba nagusindiye size njye icupa nari nyoye ntabwo naguhakanira niyo ndi uturyo sindanza inzoga ndabirukaga ikibazo cy'ubusinzi bukabije ni kimwe bibazo bikomeje kugaragara mu bice bitandukanye by'akarere ka Rubavu kugeza ubwo hari abamara gusinda bagashaka guhagarika ibikorwa n'imirimo by'abaturage noneho njyewe ni kugira abaturage ngo bajye mu nama bakabyanga nene se uri kumva bakumvira kandi bafashe icupa uba uzi umuyobozi uri kumva ubandumyeho ninde ubagutumyeho hari gitifu rukumva n'uwungirije gitifu n'ubandumye agutumye ngo iki rero kuri abaturage arambwiye ati nibajye mu nama uri kubwira ngo bajye mu nama bareremeye abasinzi bareremeye zite oya ni ikigoro abo baturage bakomeza bavuga ko ngo ari urugamba rukomeye kuba umwana ufite ababyeyi b'abasinzi kwirinda ingeso mbi nk'ubusinzi uburaya ubujura ndetse n'ibindi bitandukanye aba ari urugamba rukomeye cyane ese abari ushatse kumbwira ko nta buryo papa wawe yakuvana ku nzoga azinywa cyangwa se ngo mama wawe azikuvaneho ntabwo byakunda ubu rero ubwo yamukuru w'uburana ahantu uba kunywa inzoga nyine nawe agakurira mu biti ngibyo ngibyo ngo ku ngeso uzaba yabonyeho viyewe biterwa n'igihari ubwo nimba ari bwo buzima imana yamuteguriye bwo agomba kubamo abagomba kububamo tu nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo ari igihe bafite umwanya bakagira inama urubyiruko ko rwakwirinda ingeso mbi ngo gusa ariko bikanga bikaba iby'ubusa hari ubugira inama ugasanga n'ubundi wapfa ugasanga mu mutwe harimo pasiwadi y'imibare 17 undakaje n'ibyo byose nabihombaga ku murongo wa telefoni ubwo BTN TV yaganiraga na Mugisha Honore umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kanama kuri iki kibazo cy'ubusinzi bukabije yatubwiye ko ngo ntihabyo azi gusa agiye kubikurikirana ngo tugiye gukurikirana amakuru niba n'ababikora Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu mu minsi yashize nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru zo ku bigo nderabuzima bibiri bitandukanye nk'aho ku kigo nderabuzima cya Kabarore giherereye mu karere ka Gatsibo haje kwibirwa umubyeyi waje gukingiza umwana akibwa na mugenzi we ndetse kandi akaba ari nako byagenze hano mu karere ka Gasabo ku kigo nderabuzima cya Kinyinya naho umubyeyi akaza kwibwa telefone nawe muri ubwo buryo aba babyeyi uko ari babiri icyo gihe babigarukagaho bagira bati uriya mama ukuntu nari muzi ubushe twaje gukingiza bigeze aha ngaha umudamu ari kwicaranye abura telefone abuze telefone aba ari njye basaka
we yagiye maze kugenda kongera gukora gukingiza ku bwa kabiri nabwo uri amakaye kwicaranye nabwo abura telefone nabwo ngandi ariko rwose umuntu wari uhanganda ndamunambonye isura ndayifite nimukurikire mukurikire ngeze hasi ndamugwa mubuze uyu munsi ujya gukingiza mu gitondo azi imbere yanjye ajimberanye ngo nirasura ndayizi noneho ninjiye aho twakingirizaga ndamugura mubuze nza kumubona aje gushyira iruhande rwanjye nabaye se mada umwana warangana iki ko duhora duhurira ahangaha umwana wangana iki ko ndi kubona adakura arambwira ngo kubera iki se ndavuga nti nyine nuko duhora duhurira ahangaha nimbwira amezi uje gukingiza arambwira ngo uwanjye nagahinje ndavuga nti ntaribi sinzi ukuntu yarebye hirya nkora nkozeho numva n'urundi uri gufobezanya ndavuga noneho mpitamo kujya kubwira muganga nti nasiba umugore utwiba abonye ngiye kubwira muganga arahaguruka ariruka yirutse mbwira muganga ntabwo kumwikira bado ararirutse ahita yiruka ahita amugarura amugaruye atwikuruye tubura n'igikoni gukingira mu gitondo navuye mu rugo saa kumi n'imwe ndaza mageze nsanga hageze abantu icumi nshyira hejuru ifishi yanjye haza umukobwa nawe ngaje gushyira ifishi y'umumama wari uje gukingiza araza yicara imbere yanjye abadamu barambwira ngo nimwikire umwana arimo aricwa n'imbeho umukobwa yaranyicaye imbere mfata igitambaro nyishyira mu maso nditwikira nonsa umwana undi nawe afata ishakoshi akoramo ahita ajyana telefone nayiguze 164,000 2022 mu mezi atandatu muri make make turi kumwe babonye akoramo bagira ngo ni umukozi wanjye noneho ngiye gukoramo pampa ngo nambike umwana akimara kurenga nyirebye ndayibura mukurikiye nsanga afata matora agiye ndamubura ngiwabo ngeze iwabo arambwira ngo nsanga imyenda yari yambaye amaze kuyihindura barambwira ngo ningende nzane ngo umuntu ngo wabonye akoramo abandi barano bose bamubonye baje gukingira ibi bisa nkaho bimaze kuba umuco kuko uyu mubyeyi witwa Mwawe Mwimana yaravuye aho atuye Nyagatare aho yari afite randevu yo kuza kwitabwaho na muganga muri CHK gusa hageze ngo yaje kuhahurira n'uruva gusenya kuko yaje kuhahuriramo n'umutubuzi birangira amwibye telefone asigara aririmba urwo abonye uyu mubyeyi yabigarukagaho agira ati naje CHK nje kwivuza kuri randevu ya muganga by'umwihariko kubera kubonana n'abaganga batandukanye natinze muri CHK amazemo nk'icyumweru kirenga n'igicafi bibiri resebusiyo ya CHK Rijase umugabo yaraje anyicara iruhande ansaba ko asanga ndi kumva umwigisha wo kuri YouTube kuri telefoni yanjye none ansaba ko muha telefoni akumva nawe umwigisha ubwo rero telefoni narayimuhaye ashyiraho n'indirimbo nshya zo mu gitabo cy'abarokore ariko noneho izo ndirimbo narimuhaye bambi iyo telefoni narimuhaye ati arayitindana kuva nuko ngo yahageze saa sita z'amanywa agera saa saba ari akiri muri Rijase hariya kuri resebusiyo telefoni nyimusabye ngo ayimenye ibike kuko nari ngiye gusinzira numva ibitotsi byanganje arambwira ati yireke mbe niyumvira indirimbo nashyizeho ati kuko ntabwo nari nziherutse umugabo namurekeye telefoni yumva indirimbo koko akatotsi kaba karanyibye atwara telefoni ubwo nakangutse nsanga telefoni ayijyanye ariko nta mwanya wari ushize kuko nakanguwe n'umusaza wari ukoroye cyane mpita nkanguka ndebye umugabo ndamubura yesi n'umutubuzi avugaga ko arwarije mu icyenda ibi bikorwa bikomeza kugenda bigaragara ku mavuriro agiye atandukanye aho bamwe mu baturage basaba bagenzi babo kuzajya bigengesera mu gihe bagiye gukingiza abana cyangwa se bagiye kwivuza indwara zitandukanye kugira ngo batakomeza kugenda bahura n'ibibazo nk'ibi kuko abatekamutwe ngo babaye benshi ndetse batanasize ku mavuriro agiye atandukanye Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.